Muraho neza nshuti zacu. Iki ni ikibazo cyagiye gikunda kugarukwaho kenshi, bibaza niba buri munyeshuri wese ashobora kuba umuhanga. Ariko dore ikosa rikomeye cyane riba mu burezi n'ibyo utari uzi ku bumenyi. Ubushakashatsi ndetse n'inyandiko zitandukanye byagaragaje ko buri munyeshuri wese afite ubwenge butandukanye, kandi ko nta mwana utazi ubwenge. Ahubwo ikibazo biri mu buryo yigishwamo. Ese twese twiga kimwe? Kuki hari abana babasha kwiga byoroshye abandi bigatinda? Umushakashatsi Howard Gardner mu gitabo cye yise Frames of Mind yanditse mu mwaka w'1983 yagaragaje ko buri muntu afite ubwenge butandukanye. Iyi ni inkuru ifite ishingiro kandi ifite ibisobanuro byose birambuye kuri iki kintu. Nk'uko abivuga ku rupapuro rwe rwa 8, avuga ko ubwenge si bumwe, ahubwo buri wese agira ubwenge bwe bwihariye. None se ni ubuhe bwenge buri wese agira? Kandi ni gute dushobora kwiga neza hakurikijwe uko duteye? Ubundi mu rurimi rw'icyongereza tugira amagambo atatu atandukanye. Ayo magambo navuga ko yaburiwe inyito mu Kinyarwanda, birangira yose ahurijwe mu ijambo rimwe, umunyeshuri. Ariko se wemera ko ijambo pupil, student and learner yaba asobanura kimwe mu rurimi rwayo rw'icyongereza? Aho waba wibeshya cyane. Mu by'ukuri aya magambo aratandukanye cyane. Nyamara twe twayabumbiye mu ijambo rimwe, umunyeshuri. Ariko icyo ni igisobanuro cy'ijambo rimwe muri aya atatu nguhaye, ari ryo student. Reka mbanze ngusobanure rero ibisobanuro by'aya magambo pupil, student and learner nuko ubwonko bukura mu myigire ya buri muntu. Ubundi pupil, student, learner, itandukaniro ry'aya magambo ni irihe? Aya magambo yose asobanura iki? Atandukaniye he? Mu buzima bw'amashuri hari amagambo atatu akunze kwifashishwa mu gusobanura abayigamo: student, learner and people. Umunyeshuri cyangwa se student ni umuntu wese wiga mu kigo cy'amashuri, yaba umwana cyangwa umuntu mukuru. Nk'uko John Dewey abivuga mu gitabo cye yise Democracy and Education, aravuga ati: Education is not preparation for life, education is life itself. Aha abashatse kuvuga ngo uburezi si imyiteguro y'ubuzima, ahubwo nibwo buzima ubwabwo. Bivuze ko buri wese uri mu burezi aba ari umunyeshuri, kuko ubuzima bwe bubarizwa mu myigire. Learner ni umuntu wese ushishikajwe no kwagura ubumenyi bwe hatitaye ku kuba ari mu ishuri cyangwa ataririmo. Paulo Freire mu gitabo cye yise Pedagogy of the Oppressed aravuga ngo education must begin with the solution of the teacher-student contradiction by considering the cause of the contradiction so that both are simultaneously teachers and students. Aha abavuga ngo uburezi bugomba gutangirana no gukemura ikibazo kiri hagati y'umwigisha n'umunyeshuri, bombi bakaba abayobozi b'ubumenyi. People akenshi bivuga umwana wiga mu mashuri abanza cyangwa aho umwana abanza kwiga ibintu bishya. Mu ndimi z'amahanga iryo jambo rikunze kwifashishwa mu mashuri y'incuke n'amashuri abanza. Ubu ni uburyo aya magambo akoreshwamo butandukanye. Noneho umaze kumva ko aya magambo atari amwe ahubwo afite itandukaniro, wakwibaza impamvu abana bajya gutangirira rimwe ariko bombi ntibamenye ubwenge ku kigero kimwe, hakaba n'uwo binanira burundu. Dore uko ubwonko bukura mu buryo bw'uburezi cyangwa se mu buryo bw'imyigire. Ubwonko bw'umwana bugenda bukura butewe n'icyiciro cy'amashuri arimo. Jean Piaget, umushakashatsi mu bijyanye n'imikurire y'ubwonko, mu gitabo yise The Psychology of Intelligence, yasobanuye uburyo abana bagenda batsinda inzitizi z'ubumenyi bujyanye n'igihe bagezemo. Aho yahereye ku kigero cy'incuke ku myaka 6, avuga ko ubwonko bw'umwana butangira kwiga indimi, gutandukanya ibimenyetso no kwinjiza amakuru atandukanye. Iki cyiciro yacyise sensorimotor stage. Naho mu mashuri abanza ku myaka 6 kugera kuri 12, umwana atangira kwibaza impamvu z'ibintu no gutekereza ku bintu bitandukanye, icyo yise pre-operational stage. Ariko hagati y'imyaka 7 kugera kuri 11, naho umwana aba ari muri cya kigero aba atangiye kureba ibintu no kubisobanukirwa neza, ariko adashobora kureba neza ku hazaza cyangwa ku bitagaragara. Iki cyiciro ari cyo yise concrete operational stage. Naho mu mashuri yisumbuye kuva ku myaka 12 kuzamura, hano niho umuntu atangira kugira ubushobozi bwo gutekereza ibitekerezo bigoye, ibintu bigoye, gukora ubushakashatsi no kwiga byisumbuyeho, ari cyo yise formal operational stage. Ukimara kumva ibi byiciri ushobora gusanga we nta na kimwe wakoresheje neza. Ndizera umaze gusobanukirwa buri kimwe. Reka noneho twinjire mu isomo ryacu nyirizina.
Twifashishije iki gitabo Frames of Mind, The Theory of Multiple Intelligences cyanditswe mu mwaka w'1983 cy'umugabo Howard Gardner, hamwe n'izindi nyandiko z'ingenzi, ntucikwe n'akantu na kamwe kugira ngo ngusobanurire uko buri munyeshuri afite ubwenge butandukanye n'ubwundi. Nawe uraza gusanga hari aho warenganiye cyangwa uwawe yarenganiye. Student, people and learner, uko ubwenge bukura mu myigire. Banza wibaze iki kibazo nawe. Ese buri munyeshuri wese yabasha kugira ubwenge? Howard Gardner yagaragaje ko ubwenge atari ibintu bihurijwe hamwe mu kintu kimwe, ahubwo abantu bagira ubwoko butandukanye bw'ubwenge, nk'uko abyerekana muri Frames of Mind ku rupapuro rwa 8. Aravuga ati, I postulate that human cognitive competence is better described in terms of a set of abilities, talent or mental skills which I call intelligences. Tugenekereje aha aravuga ngo ndemeza ko ubushobozi bw'ubwenge bw'abantu busobanurwa neza binyuze mu bushobozi butandukanye, impano cyangwa ubumenyi bwo mu bwonko. Ibyo byose nkabyita ubwenge. Ubwoko butandukanye bw'ubwenge, icyo twakwita multiple intelligences. Gardner yagaragaje ubwenge 8 butandukanye ku rupapuro rwa 12 kugera kuri 13, aho avuga ati, Intelligence is the ability to solve problems or to create products that are valued within one or more cultural settings. Aha abavuga ngo ubwenge ni ubushobozi bwo gukemura ibibazo cyangwa kurema ibintu bifite agaciro mu muco runaka cyangwa mu miterere y'abantu. Ibitekerezo bye byagaragaje ko buri munyeshuri afite ubwenge butandukanye, kandi ko nta mwana utazi ubwenge, ahubwo ikibazo kiri mu buryo yigishwamo. Ubwoko bw'ubwenge Gardner yasobanuye ni ubuhe? Ni ubu bukurikira. Ubwa mbere ni ubwo yise logical mathematical intelligence, ubwenge bw'imibare n'ubusobanuro bw'ibintu. Ubu bwenge bwigaragaza mu banyabwenge nka Albert Einstein. Gardner abivuga ku rupapuro rw'144 ati, Logical intelligence is crucial in sciences and problem solving context. Ubwenge bw'imibare ni ingenzi cyane mu bumenyi bw'isi no mu gukemura ibibazo. Ubwenge bwa kabiri ni ubwo yise linguistic intelligence. Ubwenge bwa kabiri ni ubwo yise linguistic intelligence, ubwenge bw'amagambo. Ubu bwenge bugirwa n'abarimu, abanditsi ndetse n'abanyamakuru. Rupapuro rwa 77 Gardner yanditse ati, Poets, writers and speakers exhibit high linguistic intelligence. Aho ashaka kuvuga ngo abahanzi b'amagambo, abanditsi n'abavuzi bagaragaza ubushobozi bwihariye mu bwenge bw'amagambo. Ubwenge bwa gatatu ni ubwo yise spatial intelligence, ubwenge bw'ubuhanzi no kureba ibintu mu buryo bugaragara. Abahanzi, abanyabugeni, abapiloti. Gardner ku rupapuro rwo rw'173 yavuze ko spatial intelligence allows individuals to manipulate images and see the world from multiple perspectives. Ubwenge bw'ireme ry'imiterere bufasha abantu kubona ibintu mu buryo butandukanye no gushushanya ibitekerezo mu bwenge. Ubwenge bwa kane ni ubwo yise body kinesthetic intelligence, ubwenge bwo gukoresha umubiri. Abakinnyi, abiruka athletics, abarwanyi. Ibi yabivuze ku rupapuro rwa 206, aho Gardner avuga ati, Athletes and dancers demonstrate the highest form of bodily intelligence. Abakinnyi ndetse n'ababyinnyi bagaragaza urwego rwo hejuru rw'ubwenge bw'umubiri. Ubwenge bwa gatanu ni ubwo yise musical intelligence, ubwenge bw'umuziki. Abacuranzi, abaririmbyi, abahanga mu ndirimbo. Ibi abivuga ku rupapuro rw'106, aho avuga ngo, Musical intelligence is one of the earliest to develop in humans. Ubwenge bw'umuziki ni bumwe mu butangira gukura kare mu muntu. Ubwenge bwa gatandatu nubwo yise interpersonal intelligence, ubwenge bwo kumva no gushishoza ku bantu. Ubu bwenge bugaragara akenshi ku bayobozi, abarimu, abavuga butumwa. Abisobanura neza ku rupapuro rwe rwa 239, aho avuga ngo interpersonal intelligence allows individuals to understand and interact effectively with others. Ubwenge bwo gucengera imibanire y'abantu bufasha umuntu gusobanukirwa abandi no kubana neza nabo. Ubwenge bwa karindwi nubwo yise intrapersonal intelligence. Ubwenge bwa karindwi nubwo yise intrapersonal intelligence, ubwenge bwo kumenya no kwiha intego. Ubu bwenge bugaragara ku bashakashatsi, abarimu b'inyigisho zihambaye. Abivuga neza ku rupapuro rwa 252, aho avuga ngo this intelligence entails the capacity to understand oneself, to appreciate one's feelings and motivations. Ngo ubu bwenge bugizwe n'ubushobozi bwo kwisobanukirwa,
kumva amarangamutima yawe no kumenya impamvu ya buri kintu. Ubwenge bwa munani ari bwo bwa nyuma nubwo yise naturalist intelligence, ubwenge bw'ibinyabuzima. Abashakashatsi mu bidukikije, abahanzi, abanyabumenyi nibo barangwa cyane n'ubu bwenge. Abivuga neza ku rupapuro rwa 320, aho avuga ngo naturalist intelligence involves the ability to recognize and categorize plants, animals and elements of the natural world. Ubwenge bw'urusobe rw'ibinyabuzima ni ubushobozi bwo kumenya no gutandukanya ibimera, inyamaswa n'ibidukikije. Ubu bwenge uko ari 8, buri muntu wese aba afite bumwe muri bwo, cyangwa se afite nka bubiri muri bwo. Noneho reka turebe uburezi bujyanye n'ubwenge bwihariye. Gardner yemeza ko uburezi budakwiye kuba bumwe kuri bose, ahubwo buri munyeshuri akwiye kwigishwa hakurikije ubwenge bwe bwihariye. Aravuga ngo the greatest failure of the traditional education system is assuming that all students learn in the same way. Abisobanura neza ku rupapuro rwa 387, aho ashaka kuvuga ngo ikosa rikomeye cyane mu burezi busanzwe ni ukwemeza ko abanyeshuri bose bigira mu buryo bumwe. Nk'uko Nelson Mandela yabivuze, aravuga ngo education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Uburezi ni intwari ikomeye cyane ushobora gukoresha mu guhindura isi. Buri munyeshuri afite ubushobozi bwo kumenya, ahubwo igikenewe ni uburyo bwiza bwo kumwigisha hakurikijwe ubwenge bwe. Noneho ibikenewe mu burezi bushya se ni ibihe? Ikibazo dufite muri iyi minsi ni uko amashuri yigisha abanyeshuri bose kimwe, kandi buri wese afite ubwenge bwe bwihariye. Uko Gardner n'ubundi abigarukaho cyane ku rupapuro rwa 387, the greatest failure of the traditional education system is assuming that all students learn in the same way. Nk'uko nabimaze kubikubwira, aha bavuga ngo ikosa rikomeye cyane mu burezi busanzwe ni ukwemeza ko abanyeshuri bose bigira kimwe, bakiga mu buryo bumwe, bakigira ahantu hamwe, kandi bafite ubwenge butandukanye. Turashaka ko uburezi bushya bushingiye ku guha buri munyeshuri uburyo bwo kwiga bujyanye n'imiterere y'ubwenge bwe. Mu by'ukuri uburezi ni urufunguzo rw'ubwenge. Nk'uko Nelson Mandela yabivuze, education is the most powerful weapon which you can use to change the world. Uburezi ni intwari ikomeye cyane ushobora gukoresha mu guhindura isi. Ibi bivuze ko kwiga atari ugusaba amanota gusa, ahubwo ni ukwagura imitekerereze, gukora ubushishozi no kuba umuntu ufite ubumenyi bufatika ku buzima. Iyo umuntu anyuze mu burezi buhamye, aba afite ubushobozi bwo gutandukanya ibintu, gufata ibyemezo byiza no guhindura isi. Niyo mpamvu kwiga ari urugendo rudashira. None se wowe ubwenge bwawe muri ubu bwoko ni ubuhe? Ese utekereza ko amashuri akwiye guhindura uburyo bw'imyigishirize? Tanga igitekerezo cyawe hasi muri comment. Ntugacikwe. Tanga like, subscribe, share kugira ngo dutangire impinduka mu burezi. Ndagushimiye. Nge wumvaga ni Horeb Mwindaji. Mine is your play. Murakoze cyane kandi mugire ubwenge. Thank you.